Reka nongere mbahe ikaze mwebwe mwese dukomeje kubana umunsi ku wundi hano kuri Damuru Talk Sport, munyemerere dore mu ikipe ya Bayern Munich. Ikipe ya Bayern Munich muri iyi minsi imeze nabi, umutoza bita Thomas Tuchel navuga ko yicariye intebe ishyushye yari i Munich. Yewe nubwo abari abaherwe ba Bayern Munich bagomeje kugenda bamuhuhiramo bamushyiramo imiyaga, ariko bigaragara ko uriya mutoza nawe ubwe yaba yicaye intebe ishyushye rwose. Ko uriya mutoza ikigaragara cyo bitewe n'uburyo ari kugenda ahondagurwa asuzugurwa n'amakipe mato hariya ku mugabane w'i Burayi, especially noneho ari amakipe matoya bahanganye muri Bundesliga, kuko nk'iyi kipe ya Bochum yayisuzuguye ikayitera ibitego 3-2. Ni ikipe bari biteze ko ishobora kuza kwimwakura ikaba yagatsinda ibitego byinshi, ariko aka gakipe nako kaje kwihagararaho, dore ko Bayern muri iyi minsi isigaye isoromwaho amanota na buri kipe yose ibonetse yose. Rero benshi baravuga ko uyu mutoza ashobora kugenda, nubwo afite izina rikomeye. Tuchel akaba yarahaye ikipe nka Chelsea Champions League, ariko ntabwo byatuma uyu mutoza atagenda, kuko bari abaherwe ba Bayern nta mikino bajya bagira hariya. Iyo uje gushyushya intebe bahita bakwemeza bakakwirukana. Benshi bari kwibaza umutoza ushobora kugenda agasimbura Tuchel muri Bayern, akaba yagenda akagira ikintu yahindura muri Bayern imaze kugaragara ko nta kirimo kabisa. Tujye kuri umusore bita Pedro Neto wa Wolves. Bigoye ko iyi Wolves yagumana uyu musore, dore ko amakipe nka Tottenham na Arsenal zikomeze kwifuza uyu musore. Ni umusore bigaragara yuko muri Wolves ari kugenda yitwara neza, niyo mpamvu Arsenal nayo yaje kurebera avuga ati uyu musore tumuzanye yagira ikintu adufasha mu busatirizi. Na Tottenham rero na Tottenham na Arsenal ni ikipe ziri guhanganira uyu musore bita Pedro Neto, umusore wa Wolves uri muri twara neza muri Premier League. Aya makipe yose hagize imwegukana ntabwo yabihombye rwose. Uyu musore ni umusore ufite baro ku kirenge, ufite uburyo bwinshi bw'imikinire mu kibuga, ushobora kugufasha hagati mu kibuga cyangwa se akagufasha kwataka. Ni umusore hagize ikipe imwegukana rwose yaba ibonye imari nziza ishyushye. Tujye mu ikipe ya Marseille. Ikipe nayo yamaze kwirukana uyu mutoza bita Gattuso. Uyu mutoza rero akaba yamaze kwereka umuryango rwose n'ikipe ya Marseille. Mu gihe ikipe ya Marseille yari imaze iminsi itari kwitwara neza, aravuga ati badufate umwanzuro twirukane Gattuso, dore igihe cyari kibaye kinini bamwihanganira, ariko byaze kurangira bamweretse umuryango. Ikipe nka za Marseille ni ikipe ziba zifite ibikombe, ni ikipe ifite Champions League. Ntabwo ari ikipe rero wapfa kugenda uko uyiboneye ngo uraza udatwara ibikombe. Ni amakipe hariya aba yarangiye afite ibigwi, nta mwanya wo gutakaza aba afite hariya. Niyo mpamvu bafashe umwanzuro wo kwirukana umusaza bita Gattuso, bahitamo kwizana undi musaza bita Jean-Louis Gasset. Uyu musaza rero bakaba bamuzanye ngo arebe ko hari ikintu yakomeza kuyifasha, dore ko shampiyona y'Ubufaransa nayo ikomeje kubagora, bakomeje kwandikirwa n'ikipe ya Paris Saint-Germain. Benshi bavuga ati n'ubundi baba bigiza nkana, ni ugukubana na Paris Saint-Germain byibura ngo barebe ko bazabona imikino ya Champions League. Naho ubundi igikombe mu Bufaransa biba bizwi ko gifite nyiracyo ariyo PSG. Ubwo rero mureke turebe uyu musaza bazanye Jean-Louis Gasset, dore ko hari ikintu azaguhindura mu ikipe ya Marseille, dore ko yayifasha gupushinga ngo turebe ko yazabona imikino ya Champions League season itaha. Katwifurize ishya n'ihirwe ikipe ya Marseille kuri uyu mutoza mushyashya yazanye. Tujye ku uyu mutoza navuga ko ari uwa mbere ku isi, bamwita Pep Guardiola, waje gushimagiza avuga ati uyu musore bita Rodri ati ni best midfielder in the world. Yavuze ati ni umukinnyi wa mbere wo hagati mu kibuga ku isi. Yaje kumushimangira mu gihe yaje kumwishyura igitego
yaje gutsinda Chelsea, byari byagoranye, aravuga ati ndakeka ko ari best midfielder ku isi yose. Pep Guardiola rero nubwo benshi bari kugenda bavuga ati ibyo yavuze nibyo, ariko nanjye nemeranya n'uyu mutoza, kuko Rodri ari mu bakinnyi beza isi ifite aka kanya bo hagati mu kibuga. Iyi ni impano rwose Imana yihereye Guardiola, kuko ndakeka uyu Rodri iyo Man City itamufite, murabyibuka ejo bundi avunika ko Man City yamaze imikino 3 yose nta tsinzi. Niyo mpamvu Rodri rero ntashidikanya ko ari umutoza, ari umukinnyi w'umuhanga. Ibyo Guardiola yavuze ndemeranya nawe. Ikipe ya Palace nayo yamaze kuba izana umutoza, bakaba basezereye umutoza bita Roy Hodgson, bakaba bamaze kumubwira ati ibyo watugejeho birahagije, reka tube tugusezereye. Bazana umutoza bita Oliver Glasner, akaba yaje gusimbura umutoza, dore ko Palace nayo yari imaze iminsi iri kwitwara nabi, guheruka kwitwa n'ikipe ya Chelsea. Bavuze ati reka tube tuzanye umutoza mushyashya, turi ko hari ikintu yaza kudufasha. Ni amakipe aba ari aho ngaho kugira ngo arebe ko yaza mu myanya y'imbere, ariko Palace ni ikipe ibiri aho ngaho yiturije utamenya ibyayo. Ni ikipe iba idaharanira ibintu byinshi, ntibiharanira Europa League, ntibiharanira na Champions League, ariko nyine baba bashaka kuza bari aho ngo byibura baze mu mwanya wa 10, bikaba byagumya kuyifasha. Reka tujye ku ikipe ya Manchester United yamaze kuzana director mushyashya, bakaba bumvikanye n'ikipe ya Newcastle, baravuga ati reka tuzane umusaza, hari ikintu yaza kudufasha muri Man U. Akaba yamaze kujoininga ikipe ya Manchester United, bikaba byamaze kurangira. Ni ikibazo cy'igihe gusa uyu musaza akerekeza mu ikipe ya Manchester United. Ibiganiro byo byamaze kurangira hagati y'ikipe ya Newcastle. Reka mbashimire mwese mwakomeje gukurikira amakuru y'imikino hano kuri Damuru Talk Sport. Munyemerere ikiganiro cyacu tube tugisubikira aha ngaha. Amakuru yacu nakagaruka, icyo usabwa ni gukora subscribe, ugakanda like, ugakora na share na comment, kugira ngo amakuru y'imikino ajye akugeraho ku gihe. Murakoze cyane, turi kumwe kandi ndabakunda. Mugire ibihe byiza. Ciao ciao.